1994 wari perezida w'igihugu cy'u Rwanda amaze gupfa interahamwe mu makaritsiye zari nyinshi mu gitondo batangira kujya mu ngo bica abantu noneho baraturasa yari jyewe n'umugabo wanjye n'undi mudamu witwa Mukamusoni Berthe twari turi kumwe n'abana banjye babiri noneho abo twari kumwe rero bo bahise bapfa ikintu nkunda kwibuka cyane ntazanibagirwa ubwo nari muri zo ntumbi noneho biba ngombwa ko numva ngiye gupfanishwa n'inyota zinashobora kuvaho ndi nta n'amazi yari aho nari ndi nta n'umuntu ashobora guhamagara hari hari amaraso aritse menshi cyane nyaryamyemo naje kuza gukomeza kuyarigata ahantu nari ndi hose nkomeza kugira inyota nyinshi cyane ndayarigata ndayanywa yose icyo rero ni ikintu gituma ntazabibagirwa na rimwe njyewe nari ndi hejuru cyane numva ndi hasi nibwo bankubise uyu mupanga wa hano nibwo bamennyira ijisho nta burakari n'abagire ko nabonaga ko binjiwe na shitani kugira ngo baze basenye kiliziya y'imana abakirisitu bica abandi padiri atangiye abantu mbese ubundi hano uko byagenze n'interahamwe zivanze n'abasirikare nibo babasanze aha ngaha baguta iki kigo noneho bamenamo amasasu wagira ngo urasimbuka bagatema n'imipanga hepfo ngaho aha imurambi nayo yishe abantu batatu nabikesheje ubuhiri twabwitaga nta mpungano y'umwanzi muri Nyamatano nta wundi muntu twasigaranye unanze abenshi ni abahirya no hino mva nta kibazo bimbwenge biranashimisha ko ndi ikirangaza ariko ntacyo bimbwira barambonye ubwo naho bafunguriwe rwose mbishimira kundeba bigeze kumbwira ngo nzagende ngo mfata ngo igitambaro nambare gutya mbahishe hano oya bise ko ntiriye bajye birebera wenda bajye banambaza mbabwira icyo nazize hari imiryango navutsemo hari n'imiryango nashatsemo bose bari hano haha niyo mpamvu ushyiraho rero akantu ko urwibutso kuri buri bantu bose batubagiye turora tukajya turenga intumbi zabo twirukanka ibyo mbese ni ubwoba bwo guhahamuka bwashiriye aho ngaho Dans cette situation très complexe dans laquelle nous sommes, nos morts sont dans nos mémoriaux, la mort est dans les corps de beaucoup de rescapés, mutilés, malades, traumatisés, portant le sida, portant la mort à échéance, et la mort est partout. Et nous devons faire en sorte que la vie prenne le dessus sur la mort.